Ese katarabi? Ninde utagira amatwi? Mbese man, ibyo Umukobwa bigori biba bikonje, man. Ego, ariko uyu mukobwa ariko uwakuzana we, ye mukobwa, uzi uwakuzana ukabunuza, ukicara muriya mwa biriya binyagwa, ukabyicaramo nka umunota umwe, waba tayari bahakuvana bajya kujyana mu bitaro, wagagaye, wapfuye. Uri gushinyika, ari gushinyika we, ndi kuvuga iby'urupfu agashinyika, wapfa. Abantu muba muri Amerika mwaragowe, muzi ko Maze mwashenye. ubu biri gushira, ubu biri gushira, turi kujya mu minsi y'akazuba ngo iki, ariko Ubwo se ubwo umukobwa bitarashira haba arambabaza. hameze gute? Eh? Haba hameze gute bikiri Biba kure? bipakiye, imodoka ziri kunyerera, ama accident. Nk'ubu ngubu ahantu ntuye, ejo ibi byaraguye, ejo bundi imodoka 100 ziragongana, imodoka 100, 100. Ese Aha hirya, zigenda aha none hirya. se ibyo bimeze nk'ibyondo se by'iwacu mu Rwanda? Kajya kukwereka, ariko uyu mukobwa agira ibibazo. Kajya kukwereka ushishishishi nihe hari imeze neza, kajya kukwereka ugabanye umuza ushishishishi. Uri kureba? Dore ukuntu biba bimeze. Ye! Uri kureba? Ese ko mbona wagira ngo ni ifu? Ni ifu nyine, wagira bari kawunga nyine. Nese bikanyerera Do. gute? Ndapfuye. Ifu yanyerera gute? Ah, mwana we! Njye nzaza, njye nshaka kumenya. Ushishishishishi. Mana isi nijoro. Mbese ariko mu Rwanda zihajya hagwa urubura, bya bindi bimeze nk'utubuye, si ubuzi mu Rwanda iyo haguye imvura nyinshi Ego. hakaza Iyo urubura. haguye imvura. Ngo kuri ujye ubifata byinshi mu ntoki, byinshi ukabigundira. Bino byo biba bikonje gukuba kabiri bino binyagwa. Ehe. Wibeshya, turaturanye, nta byabaye, kabona ishyano wowe ugahamba. Hanyuma se biriya ndi gukoramo ni AI wamabye we? Gira gusa. Nta byabaye. Nawe Anybody? Mu Rwanda. Impa amafaranga ngura ikirenge, ngura ikigage, inyota iranyishe. Nanjye nuko nabuze ungurira ikigage. Tukakazwa uno muntu wamuguriye ikigage kweri, ikigage. Yamukunda kwiyamye, wakimuguriye wowe? Ikigura 100 se cyangwa desa uwabuze? Nikigura 100 se? Hano muri Amerika twohereza igiceri cy'100, wakimuha kuri MoMo, ntacyo ufite. Ukinyohereye, banza unyoherereze 10,000 by'amadolari, apana amadolari 10, nanjye mwohererezemo 100. Ise tugera muri za wagira aha turi gupanga kugura ibibanza, amafaranga muyagezemo mute? Ariko mukunda amafaranga, mana. Amafaranga karama bya sitani, wa mugani w'aba bapasiteri, mwazayaritse kuyakunda cyane. Yanabambishije umwana w'Imana. Nukuri niba yange. Utuye he muri Amerika? Ndi ahantu bita Michigan, mu gace katabamo Abanyarwanda, mu Ese utuye bazungu. hehe kakajwi ngo mushigani? Ngo unterezeyo baba z'imibwanyu, ndakwiyamye. Tambwira. Oya, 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 oya. Mbwira mama. Reka da, ndi mu Buholandi, mu bihugu by'Abarabu. Nanjye ndi ubyicayemo ego ngo iki? Ya subiza uno muntu nanjye niyumvire ibintu bihungura amababi, wa mugani amababi. Holandi ni hafi ya, oya, ho kuva iyo ngiyo uri kuvuga muri Kent kugera hano muri Holandi ni iminota 40 kugera aho Abanyarwanda baba batuye. Njye ntuye ahantu hataba Abanyarwanda na bake, kuko mujya mumbangamira. Mana isi ni mana, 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 kakajwi ngo ngwino, mana bahe mujya, ariko mana we, ye mukobwa, uzi abantu duturanye Wamenya hano. ninde ari gutuka? Iyo nagiye gusenga nta mahoro mbona, nagiye mu bukwe nta mahoro mbona, niyo nakwipfuka gute mbona byanguyeho. Ngo kakajwi ngo umuhungu wa Gatanazi sha, ngo kora video noneho ngo uri kugwa hariya turebe. Mana izira ijuru, mana, mana. Umuntu wese duhuye ngo kora video uri kurira igiti, ngo mujya mumbwira video nkora, mundusha ubwenge mwamaheru. Umuntu uzongera guhura nawe akambwira ngo nkora video ukora iki, nzagukubita urushyi ruzagusubiza mu Rwanda n'amaguru. Mwumvishe? Umuntu wese duhuye ngo kora video, muragakora mu ruhereko. Ka kajwi n'ingona nta kimuvaho. Watayemo abantu. Useka neza niho nsiga track yawe. Eyi, Trump ntaraguhambiriza, ariko mukunda mushaka ko bansubiza mu Rwanda. Ntaho nenda kujya, kabi naho kajya. Nanyumvira di nkora mu bwejagura ka kajwi ngo Trump, ntaho nenda kujya. Ego, abanzi nimuganye gera gusa, ntaho nenda kujya. Ii. Rataye mukosa umunsi mwiza, kanakire n'abandi nabo bashaka kubwejagura, ndi kubona Sawa. bari bafite umunwa muremure. Sawa, umunsi usuhuza abantu b'iwanyu, ubabwira ngo Mungu agatanazi rwose nabasuhuza cyane. Ego, nabasuhuza. Umvishe? Gerena arahari se cyayagiye?